Aha, nk'uko mwari mubizi, ngiye kubereka ukuntu waterura indirimbo uyishyira muri VS cyangwa ushaka kuyiplayinga cyangwa kuyigira ute, kuyikina iri ahantu hatandukanye. Ni urugero, urabanza ugafungura VLC ukiniraho videwo yawe, ahasigaye ukinjira hahandi hari videwo. Ni urugero, duteruye ino videwo, turayifata, hari ikintu bise mouse, urayifata ukayikanda. Iba ifite impamvu ahantu habiri. Ahantu habiri ifite, urayifata ugakanda hano ngaha, hano ukahakanda, ukahakomeza, ukayiterura, ukayita muri VLC. Ahasigaye urabona gutya indirimbo ubwayo yagize ute? Iri kwiplayinga. Noneho waba ushaka kuyihagarika cyangwa kubikupa, ukaza ugakanda kwa kano kantu kano, ukagakupa. Niko ibintu bimeze mbo. Noneho ikindi kintu wakaberetse, ushaka nko gusearchinga ikintu, uza hano ngaha muri everything. Wamara kuza muri everything, ugasearchinga ikintu ushaka. Ni urugero, dusearchinze Diamond. Ni urugero, wasearchinga Diamond, tubare dushaka gukina indirimbo ye, urazamura ya VLC uko nabikubwiye, numara urangiza uzamure yaki, ushyireho ya ndirimbo hariya muri VLC. Urabona ko gutya iri gukinika. Aha ndakeka gutya. Mukomeze mukurikirane videwo zanjye, ndabashimira uko mubyakira, mukomeze kugubwa neza.